katoto hodari hodari wa mapenzi jamani hodari penzi iyo katoto hodari kuno disure guseka n'ibintu bigiye kukuba do kibazo cyawe rero ubu ucheka kunera ubwoba ntabwo bafite tujya gukira game kuko nta kintu mbona wateguye tujya gukina game se wakibonerahe okay bashyiremo akarango ka game ariko mbere yuko bagashyiramo shaka kwanza ibibazo bingahe numbaze byinshi by'imbaraga cyangwa byoroshye bikomeye bimeze neza mushaka kubaza buryo mumbabaye nimumushyiriremo impuhwe mumubaze ibibazo byiza babibajije hano kuri telefone yanjye cyose cyambere cyagira kiti eske buryohe waba warigeze kubyinaho narabyinnye muri dancing no muri icyakabiri buryohe waba warigeze kumusingaho okay tubyihorere ntacyo nakwihore ibyo baye impfabusa kuko abantu nta mazina bashyize kubaza ushiraho izina ryawe undi ukatubwira ikibazo ushaka kubaza buryohe sibyo ikibazo cya mbere cyamaze kuhagera mu gihe ibindi tukibitegereje kabanze nkubaze iki icyaje kibazo tubarize buryohe mu bahanzi bo mu Rwanda ninde yakwifuza kubera manager and why manager n'impamvu babishyizeho nayo mama y'Imana ikintu cya mbere nago nakwifuza kuba manager w'umuhanzi impamvu abahanzi bo mu Rwanda bateye imbere barahenze Oya nyine okay babaye none badahenze tubwire uwo wabera manager bose nka bose ko bose cyangwa b'inshuti zanjye cyane kubera iki bose kuko ari inshuti zanjye harimo buriya mu bahanzi harimo inshuti zanjye wanze kuvuga oya nabavuga nkubwira abanzi b'inshuti zanjye Bulldog inshuti yanjye siko rero kubona ibibazo bahita zone inshuti yanjye nabo si ibibazo abashari ngengeye kumwibaza cyane inshuti yanjye wabera ndi manager bitkira ni inshuti yanjye nesa ni inshuti yanjye rafiki choga star ntare ni inshuti yanjye ni bose syntax active ni bose marina mbese abanzi bose b'inshuti zawe bose nababera manager babyemeye kwanza ndamubaye ikibazo kindi kiragira kiti nago gikomeye simutera ubwo buryohe waba wari wakubita umukobwa cyangwa umudamu urugero wenda nk'urushyi ni ko hano banditse urugero urushyi ntabeshye umuyisilamu mwiza kera byarabaye kera cyane yaragukoze iki buryo ku ikintu kijya gutuma umugabo akubita umugore ni kera ariko nari umwana nkifite two tujinya tw'abana nyine tuza tumeze nk'uko ariko ubu ntiwabi oya reka reka buryo nagusa n'umuntu wabo kiri ubu ni saza se ayikoraho ni nk'uko se byabaye ariko byabaye nyiri umwana so ese buryohe ukurikije dea wahawe ubushize uburumva urahabwa iyihe urukwiyumbuta bitewe na dea na ubushize uburumva uhabwa iyihe eyo ntabwo binteye abasu muyango sheri yambi baza buryohe ngo kuki atashatse ahantu nagiye ntabwo yarankumbuye Sandra a rubavu kuki ntamushatse aho yagiye bu narakubuze narategise ahantu hose nirigusheshe nikakumanke kotezot ndagutruvera pibas buryohe uri umwana wa kangahe wanyu bucura hello Eric umukunzi yamusabye guhindura idini yabyemera wapi hoya shaka ba mizima oya si ngombwa gushaka bizirima bari sa buryohe ni cyakunda kurya ni iki buryo ah si bisanzwe si byo nibaramenye abantu bahita kubaza abantu bari kuza bakata bavuga ngo ngobwira chiki ngo I love you so much bagashyira undi mutima yani cyane dore yabivuyemo ibibazo ewe mva kama mfunze jaje ni byinshi so twigume mu bibazo ego oya ubyamini hagarare hano ndo cyakuwe duhagaze ahangaho isi tukiri mu bibazo tugurane oya nta kibazo birabiza tukiri mu bibazo mpaka abaye umugurane tukimonte ego mfe iji
akwandika gufiya ari ko basa kumase kugira aba ex bangahe aba ex banje Salim yango ndakwikundira cyane ni Nina Nyamirambo hi Nina wanyica none barangira barangira ibyo kibazo bundi tukomeje tujye muri de nibi nahari sabujyo nisi hasi ahanga cyane kubaza I can't remember the show. I still got two watching it. Okay, so together, could he? Actually, you must enjoy my friend, my partner, my everything, my whatever. Jaranja Masaji, Natchibas, Gahagarada. I was able to come with ibintu tujye gukora akwa kamanza nibikoresho ufite nibikoresho none ibikoresho byose biri muri studio biri mu nzu nubikoresha ari ese arahari okay tricky nyokesha bass mbonye ukitse kandi nyokesha arakunje aganje Monsieur, mais je ne sais qu'est-ce qui se passe là-bas. Lipstick, my friend. Lipstick, say. No, let's say the guy. If you can't be Timo come. Can you say what you Yes, I'm always a better. Tell them where you sick. But you're going to be sick. You're going to be sick. You're going to be sick. You're going to be Jira gutya uko birura se irahenze nakira
Katire misatsi. Reba nkwereke. Nize. Uretse gara telefone. Cha mucho mbabarira. Ah! Kwanza sina hapo. My baby. Sisa. Eh? Wapi na gari sawa. Na nakagusize neza. Na gari sawa ariko ibintu nzagukorera. Uzi ibintu nzagukorera. Shabu. Oya bino bintu cyako zaba bebe mwaragowe izina ry'Imana. Ibi bintu mu bibana. Mu bibana mu te. Ukunuka kubereye buryo. Ni se rika nkwereke. Iyi ni technique y'aba bebe bajya gusura abatipe. Badashaka ko. Akwano kunusa neza. Ku buryo. Thank you so much.